Wavuga yuko nka Rusine ameze ate, ko Sheja ameze ate, natwe turakuvuga. Hari umuyobozi wigeze kuvuga ibintu bituma yegura. Kubw'impamvu z'umutekano wawe urifashe. Ifashe, ariko ngo hari utuntu, ngo yaravuze ngo hari utuntu ngo bigoye cyane gutwara mu ngorofani. Uramwibuka? Ibikeri. Ye. Igikeri n'indaha rero. Oya, urashaka ko negura? Oya, ntabwo ngiye kwegura nonaha ngaha. Hakaza Sheja rero nawe. Tubyihorere. Wait, wait. Turekere. So wari uri kuri indesi? Abavuze ngo habwirwa benshi yakumva bene yo. None se reka nkubaze, urashaka ko negura? Urabizi, igikeri gifite, ntabwo izina riba rirangiye. Bacyita igikeri. Nyamabondo. Wenda yo ndayafite. 102.3 Kiss FM.